abagore benshi benshi batagira abagabo hari abapfakazi benshi sibyo niba yarabonye nyine akabona umupfakazi wa teori wamuhahite ubwese arabanje kugira yego kuza nyine kwamamariya ku muntu ufite ibibazo sibyo ubwesikoro yashatse kuza kumwesikoroka nanyuza muri reho hiti sibyo yego ntabwo navuga ndamutse nibaje nakwibaza kuki biriya bintu atigeze nabivuga ku muntu ufite umuzi ufite umugabo iki nta n'umwe wigeze avuga ngo imana ngo yanyeretse ngo kurongora umugore wa Jay Polly iki nawe urabibona to ahita avuga ati yabaye menshi urabibona yaba ari makera ukabibona hari ukuntu yari agasaye ntabwo batuye nyine ukabona amaso arahindutse niyo handi azahita avugira hejuru muturire imana muturire imana yasika nongere mbasuhuze iyi ni ku Ngoma TV show nge ndi emitwaye bongeye kugaruka mu kiganiro uyu munsi nambaye gakote by the way nambaye gakote neza akoze cyane ko gusana no konje cyane niyo mpamvu nange nabashe gushyiramo agakote ngizuba ryancutse nza ntabwo wabakunga umutambara neza aho nayo nambaye neza buru yes no mane neza yes ngira ngo murabize ni all gospel life today njewe n'undi tukaruka mu buzima bwacu bwa gospel bwa buri munsi ubuzima bw'ubutungane tubamo umunsi ku wundi uyu ndi kumwe nawe ntabwo nshaka kugira byinshi muvugaho ariko aranyemerera mu presente wenda musanzwe mubona amashusho meza tubagezaho mu biganiro byacu bya buri munsi akenshi ni Fizzo niwe uri inyuma ya kamera igihe kinini ariko uyu munsi twifuje ko tuza imbere nko kubereka nka team ya ku Ngoma TV show ariko ni no kugira ngo tuganire ku bintu bimwe na bimwe birahanze ahangaha ariko Fizzo kamaze kwakire nubwo uri inyuma ya kamera umunsi ku wundi ari munsi wongeye wagarutse hari umunsi banyakira mu rugo kamaze kwakire banze nguhe no gukirahure twimere urakoze yes umeze neza ariko ndabona amahoro abantu bari kumbona kuri kamera bate basanzwe bambona n'abagari inyuma abagari inyuma ya kamera abagari inyuma uyu munsi vuje kuza imbere ya kamera nifuje kuza imbere ya kamera ni byinshi nituvuga tukabigaruka yuko tugasanga natwe tubifiteho ibitekerezo aravuze ngo hari byinshi tujya tuvuga ariko nawe afiteho ibitekerezo nibyo tugiye kugarukaho cyane kamaze babwire ko turacyari n'ubundi mu minsi ijana yo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi muri mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane reka twibuke twiyubaka natwe nk'abakunzi bacu bo ku Ngoma TV show tukubwira ati mukomeze mwubake ariko mutanirwa n'agahinda mvuga muti imbere ni heza best future from today niyo ntero cyane natwe tukavuga ngo reka twibane mu buzima bw'ubutungane cyane ni kenshi uzasanga umuntu akenera ibyo kurya yaba iby'umubiri yaba ndetse ariko hari n'uburyo umuntu agomba kwitwara mu buryo bw'ubutungane ubwo ni ukuvuga ngo hano ku isi umuntu arahinga agasarura akarya akaryama akajya gusenga iyo tugiye gusenga tuba turi kwiga cyane cyane ivanjiri iba turi kwiga ubutumwa bwiza nko muri bibiliya natwe rero uyu munsi icyo dushaka kugira ngo tugaruke Felix ntabwo tubuze kuza gutinda cyane turakwita tubangura cyane mfite topic ngira ngo twaniganiga cyangwa tuvuga ati tugomba kuzaza imbere ya kamera kugira ngo n'abakunzi bacu bagire ibitekerezo bazatangaho cyane ni kenshi tujya tubona uyu munsi ikintu bita ubutekamutwe kireza cyane ikintu bita ubutekamutwe kireza cyane mbere hari igishyize gutera bavuga ngo uburaya n'ubujura ubwo ni ubusambanyi muri rusange nibyo bintu byari bizengereje cyane cyane urubyiruko cyane cyane none haza ibigendanye n'ubutekamutwe noneho bukoresheje ijambo ry'imana bwitwikiriye ijambo ry'imana tukagenda tuvuga cyane ntabwo tuze kumenshoningamo amazina ariko twagiye tubona abakozi b'imana bamwe na bamwe bamwe bakajya muri gereza bamara kujya muri gereza kubera ko hari uwo ngo batekeye imitwe mubishya bamubura ngo bazamuhanurira cyane ngira ngo nabo bakora imihigo yewe iyo bageze imana ibakoreye ariko iyo ukorera imana neza irakugarura buriya ni ukuvuga ngo hari nuza hano umuhanzi avuze ngo mbitse inyandiko nyinshi izo imana yamuvuzeho nyine uwaranye hari imana baraguhaye nawe urwanda ikavuga ati urazanyura ahangaha ugeragezwe kugira ngo izina ryanjye rihabwe icyubahiro nabyo birashoboka by the way barimo kwihangana kwese kugira ngo abarimo kwihangana kwiwe rimwe na rimwe hari ibintu nyine tugenda tubona kuri iyi mihanda cyane cyane kubera ko twe dukora gospel
urabizi iyo bigiye mu ntuza muri sekira abantu barafungwa benshi cyane yego muri sekira barafungwa benshi cyane bizagutunga nujya ubona muri gospel kumva nujya wumva ngo umuntu yafunzwe nuzumva ngo umuntu yafunzwe igikuba cyacitse yego kandi wabakora amanyanga arenze kwemera sibyo yego so iyo umuntu abwiye undi ngo Uretse mbere yo gukomeza hari igihe umuntu akoresha ijambo ngo amanyanga arenze kwemera nk'umuntu ufiteho evidence haba hari byigeze bikubaho njye nta byambaye ariko kubera iyo umuntu ari inyuma ya kamera abona byinshi ngira ngo urabizi umuntu inyuma ya kamera urumva mu rusengero baba barimo barasenga bihuzuzwa bamwe basinziriye bari kugira bari kujya ariko bakameramani ntimusinzira nta kameramani ujya usinzira mujye mwimenya bakameramani muri babi nta kameramani wagira wahumiriza gute se kandi uri mu kazi ntabwo bishoboka muri babikora ikarere bivuze ngo buri kintu cyose ni kiba kiba kukireba Biden yigeze gutuka umunyamakuru umunyamakuru yaramubajije noneho urumva iyo utarazamura mikoro cyane ntabwo abandi bantu bapfa kubyumva nyine muri speaker ariko ku muntu uri gufata buriya microphone iri itaci kuno kuri kamera ese ntibimva yanavuga ati inyana yimbwa yaramaje ikibazo gake cyane amasegonda atarenga abiri ariko abantu baragiye barafata nyine akajwi barakayungura baranakongera Biden yasabye imbabazi cyane rero namwe bantu nyuma ya kamera muba muzi byinshi cyane mu buzima bwa buri munsi niyo mpamvu uvuze uti tubona byinshi cyane ni byinshi umuntu abona ariko hari ibintu nubwo utajya kuvuga bose bajya kuvuga ngo pasiteri ngo bari bagiye intuza ngo bari gusenga ngo akajya areba mu maturo wapi kandi ari wari uri gusenga ukajya kumukoneye kujya yigeza mu maturo ugasanga hari ibibazo bintu umuntu atapfa guhita abwira iyo urebye ubonye ari kureba mu maturo kandi ari no kubona iyo yabaye menshi nawe urabibona to ahita avuga ati iyo yabaye menshi urabibona yaba arimo agera ukabibona ari ukureba agasaha ntabwo batuye nyine ukabona amaso arahindutse niyo handi azahita avugira hejuru muturire imana muturire imana navuriye imenyesha byataye ntuza ntabwo nzi ukuntu abigenza mikoro akayongera ku buryo avuga n'abatumvaga mbere bakumva njya nkunda kubaza ikibazo kimwe ngira ngo iyo tugiye mu myemerere y'amadini n'amatorero dore ko ni nayo atuyobora umunsi ku wundi hari abakirisitu mana ntabwo turaza kuza mu mateka turi bumwe na bumwe ngo banga abana b'abaprotesta abana b'abakatolika abandi abana b'ibikiwe ya icyo tubanza tukareba bose baba bahamya izina rya Yesu Kristo nk'umwana w'imana nk'uko babyemera abandi bakemera ko ari intumwa y'imana yohereje cyane cyane ku bakirisitu nk'uko n'abayisilamu bavuga ati muhamadi imana imuha n'amahoro n'imigisha niwe dukurikiza ubutumwa imana yazanye ariko ugasanga abo bantu bose n'ubundi umuntu yigisha yashinze itorero runaka yaryise wenda ngo byansi yaryise ibiki ubwo n'amazina nirinze kugira izina menshoningamo ataza kugira uvuga ngo wenda namwibasiye oya noneho akagaragaza n'umwe mu mirongo ugasanga avuga ngo buriya muri bibiliya harimo ibintu byinshi cyane agasaba avuga ati muture yatumye n'abaturo bakagira akazana imirongo bivugaho buriya ariko muri bibiliya harimo n'indi mirongo myinshi hari umuntu ushobora kuza akavuga ati hari imirongo muri bibiliya ivuga ishishikariza abantu kuryamana n'abandi urumva njyayo mwororoke akagenda akavuga ati ni gute inshinzi cyorero uzazamo wese afite gahunda y'uko agomba kuzororoka 100% none iyo urebye abantu utakoze imana barazamuka umunsi ku wundi akavuka mu gitondo ugasanga umuntu mwirwanaga amugenda ahise akavuga ngo imana yantumye iki n'iki njyewe ngeze muri ibyo ngibyo hari nyine ntuza nakubwiye nyine twe tubona ibintu byinshi pe ambabariye ni mu meshoninga bikamubabaza nanabihere ibyo bintu byarambaje ariko mbanza kubura uko mbivuga ariko juste tudengeye kubivugaho yego uyu mutipe bita ni noheri ninde Noheri ku mihanda maze iminsi ndimo ndabona umuntu bita Noheri ku mihanda ngo umwiweretswe ko azarongora umugore yaratrendinze biriya nuko abikora mu ntuza ni muri gospel nyine tu ku giti cya mbere abanje numva ko biriya n'ubweswa arabanje kugira yego kuza nyine kwamamariya ku muntu ufite ibibazo sibyo ubweskoro yashatse kuza kumwesikoroka nanyuza muri reho hiti
sibyo yego eh ntago navuga ndamutse nibaje nakwaza kuki birayo ntigeze nabivuga ku muntu ufite umuzo ufite umugabo cyangwa cyatangiye nete wakiriho se ariko imana imana no kuvuga ngo haru buryo ibigenza ko ntago imana yifuza ko nyine ko imana yavuze ngo umuntu wese utanze umusanzu mwiza nufasha imfakazi n'imfubyi asore abapfakazi n'imfubyi eh none se nta nta wundi buryo yari kuyivugamo kugira ngo njye guhita urumva twa turacyari mu gahinda k'inuza kateho wagiye sibyo inzabuke urabizi ntuza cyaramo emihugereshwe yuko utafataga umwanya ukareba ibiganiro by'inzabuke narabirebaga nk'uko ndeba n'ibindi byose hari akantu kamwe nigeze kubona urumva hari akantu kamwe nigeze kubona ni kare nabonye wari umukunzi wa nyakwigendera Eva Bravan ngo ejo bundi yambikanye impeta n'undi musore n'inyuma urabona ko hari hashize umwaka urenga twibuka Bravan utuvuyemo umuhanzi twese twemeraga noneho mbona debate ku mbuga nkoranyambaga ngo ngo ese ngo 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 gukore umwana w'undi ngo ntabwo yagakwiye kuba none ahangaha ngo abaye engaged njye ku mutima nyine ndatekereza ese kuba yarakundanaga na Eva Bravan akaba amaze yaritabye Imana yego nabyo nyuma yaho n'umwaka bavuze ngo umwaka ni mutoya cyane ngo ngo muhungu ngo bari kundana ngo ameze nkaho yari ari ku ntebe ya bench niko nabyo nagiye mbona kunuza kumbuga noneho ngiye nkibaza n'Imana nabwo yaravuga isezerano ivuga ngo abantu bazatandukanywa n'urupfu ntabwo Imana ivuga ngo nyuma y'urupfu bazakomeza bakundana urumva ivuga ngo uriya uriya mukobwa hari ubundi buzima ariko ntabwo Imana yigeze ivuga ngo nakunanegeze ishyiramo bivuga ngo ubu buzima bwa nyuma y'urupfu ngo abantu bazakomeza bane nk'umugore n'umugabo ubuzima bwa nyuma ntabwo turamenye nyine kubera ko ntabwo turabubamo oya turaza kwemeranya kuri ikintu kimwe ubuzima bwa nyuma y'urupfu umuntu azababaho ari inike nubwo azaba ari umwana wawe mpamya ko uzajya umureba ukamubona nyine nk'umuntu utita iby'amasano bizavaho kuko abantu bose bazabambaye ubwiza barabagirana imbere cyane bavuga ngo abantu bose bazaba ntabwo kituzabigira bavuga ni rero uriya mukobwa yari afite ubushobozi ushake ndetse no kugira ngo anave mu kwigunga agomba no kugira undi mukobwa kandi mu makundana none se nibyo nahise ngaruka kuri icyo kintu kuvuga naho rero avuze ngo naretswe kuzarangura amapasiteri nubwo nyuma yaje kwisubira kuvuga ngo guhengwa Imana ngo nyine ngo yaravuze cyane nyine ngo se abantu benshi bavuga ngo se ubundi kujya atagiye kumureba ngo amurongore amuri ngo agenda mutrete abari bagira ubwakaza mu itangazamakuru wenda ko kantu n'ubwo twika simbisi abantu benshi baravuga abandi baravuga bati nubundi Noheli asanzwe akunda abagore asanzwe agira gute ariko ntabwo vano ko nyine nubundi atari umuntu usanzwe usenga niba asenga se kuki utakumva ko yavugana n'Imana nonse njye kumucira urubanza eh reka nkubwiye umuntu uza muri imihanda ya gospel sibyo yego ara abantu benshi ara abagore benshi benshi batagira abagabo ara bapfakazi benshi sibyo eh niba yarabonye nakabona umupfakazi watewe wa muhahiti aho ngo nakomeze sibyo gusanya nawe nemeranya nawe ubyumva hari hose nyine itandukanyije nawe nuhera bavuga ngo bitandukanyije nawe ushingiye kuki penge nuyu nitandukanyije nawe ebira bintu yakoze urumva embe na mbere bigize icyaha cyose bigize icyaha nuko bigize icyaha imi bigize icyaha mwana nuko batari kubigana ho bigize icyaha eh reka nkwereke eh wo rifashe umuntu yigiriye ibyago woje kumusonga sibyo eh wari wabona abantu bantuza bagiye nko gushyingura cyangwa bari gukara abantuza hakagira umuntu uza kwishyuza amafaranga ngo umuntu yari arimo ntabwo bishoboka none ariko umuntu yakoze rero Noheli ejise yashatse nyine kuntuza kurira ku rupfu rwa Pasteur Theo ehe nkiraho ngaho tuzi abantu benshi bagiye mu ntuza batari muri gospel yego tuzi DJ Mira tuzi bantuza bariya bose ba Jay Paul tuzi ba aha Jay Paul kabaka ko nta n'umwe wigeze asarira kuntuza kuri Fifi Wajipori cyangwa undi wundi bamwita nde umwe wa DJ Fifi afite abagore babiri ntabwo afite Fifi nande ntabwo nibuka izina ryiwe ariko ntacyo mbere kuki nta n'umwe wigeze avuga ngo Imana ngo yanyeretse ngo kurongora umugore wa Jipori nyine uhite wumva ukuntu abantu baba barafashe intuza gospel barayifashe bagira akarima kabo sibyo ku buryo buri muntu wese yaza agakinamo sibyo biriya yakoze ntiyari kubizana ku bakunzi batavuga ngo ntuza ngo ashaka ngo kurongora umugore wa Jipori
ntabwo byari gushoboka gute se nuko nyine imana itamumweretse umwita Fizzo emwe ntabwo twemeza nge nawe ntabwo twemeye ko imana itamumweretse nkuko tutakwemeranya ko yigeze mumwereka ntabwo imana yakwereka umuntu uri mu gahinda nka kariya nawe ntabwo ariyakira ko yabuze umugabo bro sibyo noneho ngo imana ishobora kohereza ari igisubizo ariko iramutse ikohereje yakubwira genda umeze gutya iguha n'ubwenge ujyana bro none uravuze ngo noheli yagiye adafite ubwenge se ko utagira ubwenge ntabwo bizi ukuntu bigenza ariko ubwenge yamuhaye ni ubwo kubibwira isi akoresheje imbuga nkoranyambaga none ko ntacyo bizabumariya se byarapfuye buriya niyo yaba yamukunze ntabwo bizaba biriya ntabwo wabibonye se none se ko tumaze iminsi tubona ribu yinjira mu bibazo bigendanye n'ubutekamutwe ushatse kuvuga ko nawe bigize icyaha ya ribu yabyinjiramo ahubwo bigize icyaha cye ntuza kinakomeye hari mu biriya n'ubushukanyi si byo bwifashishije ijambo ry'imana si kimwe nzahamagara metre vedaste azadusobanurira kuri iyi ngingo ikibazo azabimbafashamo nawe nzabamara umunsi ikindi cya kabiri harimo ikintu cyo gushinyagura icyaha kimwe cyo gushinyagura njye nagitinzeho cyane gushinyagura mama pasiteri gushinyagura tewo mama pasiteri kumukina ku mubyimba sibyo wowe ubuzi ntuzi abana ntabwo nyine azenga abana bameze bate sibyo sinzi abantu bamubajije ikibazo hari umuntu nabyoye bamubajije ikibazo cy'abana nyine tu mu byo by'abana wenge ntabwo bindeye icyo nshaka n'intuza ni uko ndongura mama wabo icyo cyonyine baravuga ubundi mu kinyarwanda tuzi yuko sibyo mu gihe weretse abantu urukundo haba hariya ntuzi amahirwe menshi yo kwigarurira mama wabo cyangwa nyine yo kugarura mama ntuzi umuti kwigarura umutima mama wabo sibyo bivuze ko ababyeyi baba mama bubahwe bo ni abana babo iyo umweretse nyine ko wamukundiye umwana ntabwo nshaka kubinjiramo ibintu cyane niyo ni viyu ya Felix ikunda kuba inyuma ya kamera avuze ati ngewe mfite viyu njya mbona abapasiteri barimo bahengereza mu kebo k'amaturo mu rusengero icyo ni kimwe cya kabiri avuga ati noheli watangaje ko yeretswe kurongora madamu na nyakwigendera pasiteri Theogene ni mama Asia ko imana yamumweretse nyine ngo azamurongore ku mugore w'umugabo nyuma y'uko umugabo amaze gutabara akaba avuga ati ibingibi ngewe bigize icyaha mbifata nko gushinyagura ukoresheje ijambo ry'imana none Felix ndashaka kugira ngo buriya byose tubigaruka kugira ngo bigire icyo bitwigisha ibi bintu iyo ubibonye cyane cyane wowe ukora ute mu kwitagatifuza kwawe cyangwa se mu kubaho mu buzima bw'ubutungane ni irihe somo bigusigira njye ubwanjye ni njyewe kubera ko ibintu byanjye nyine mbikora ku ibanga kubera ko ndakeka n'ubwa mbere bambonye kuri kamera jisite imbere ya kamera sibyo niba ntuza hari ukuntu nyine umuntu abaha ati muntu uzariya muri gospel harimo amafaranga reka nanjye ngemo sibyo ndamutse nshyizemo ikote nka ririya nyambona ntuza nk'iryo wambaye sibyo duhite dutangira tuvuge ijambo bibiriya zisigaye ziba muri telefone nkayigira nta muntu ndusha kubwiriza bro kandi mwanatura ntabwo njye natura Felix rwose ntiwatura ni ukuri watura nakubwirije neza watura kuko ntabwo nyine numva ibintu ntuza noheli yakubwiriza mbabare ndi kumugarukaho cyane kubera ko ntuza niwe nabonye nyine bituma ntuza amenda yanjye ikangukira bariya abantu ni benshi cyane abandi nabo turaziranye tugenda tugonganira kuri iyo mihanda turaziranye kugonganira ku mihanda nabo bwacya mu gitondo bakajya gusarura amaturo mu rusengero cyane ariko wenda kujya bazaryange bizabagora nabonye basigaye bigabiza inzego zimwe z'umutekano bavuga bati murimo muratubangamira nabonye ku ntuza sindi buze kuza nshatse nagaragaza video nabonye ya Pastor Elisera avuga ngo umuvugizi w'igenza cyaha ribu ngo yamumenshoninzemo mu ba ku imunsho ahubwo hapu maze bucya ataragenda nyamara umenshoye ninde bucya ataragenda ubwabajwe no kumenshoye ninga gusa menshoye ninga gusa avuga ati ni hano rero Felix sinzi niba hari mesaje wakohereza abakunzi bacu ku Ngoma TV Show uyu munsi n'abarimo bareba kino kiganiro nizere ko muri komenti baraza kutubwira ibintu wavuze niba bifite cyane cyane burangiye ntabwo nzi cyane ntabwo ndi gusipetike cyane
ariko ndumya ko ubuzima bwa gospel ni ingenzi cyane ku buzima bw'abantu rero nivura irimo ushaka kusatira ariko nifite message uraza gushobora guhereza abakunzi bacu bayibahereza ubundi tukagana ku musozo kandi gushimira ko witabiriye icyo kiganiro uyu munsi emi urakoze egusanye ntago ntiba kumenya umuntu avuga ngo ntuzi ibintu bya gospel ariko tuvuga gospel bakumva ngo abadepe yinguke cyane kwa ko justement usanga bagarukwaho Endanya nashidikanya ka DPR ariyo ntuzi bamusagazirenze niyo bamusagazirenze cyane egusa siyo gusa n'abayisilamu ni ntuza byose abamusagazirenze n'abari ko rimwe na rimwe bazigira ibanga zijya kumenyekana ni bigeze ahantu hakomeye ariko imico amaze kubona buri kintu cyose mu ntuza mu madini ahantu hose bipfa bigeze mu ntuza mu bintu by'ubushobozi n'ama n'imitungo y'amatorero abafite ukumva ngo abantuza ngo abayisilamu ngo hari intuza ngo hari amafaranga ngo yo ku misigiti banyuyehutishehutishehutishe mumbabarire nsinze kuntuza nsinge kugira ngo nkomeretsa abadepe ubwo ntago ari intuza hari abafunzwe bose murabuze ibyo turabizi bamwe baranakatiwe si icyo nabwira niba wumva usenga nsinze uwo uri kunyumva ahantu usengera cyangwa uri kundi ahantu usengera gusa twirinde nyine kunoza gukururwa n'amarangamutima yacu niba pasiteri akubwiye ngo nuza ngo reka ngo usengere ngo wime ngo urakira ngo wime ngo ugiye ngo umuntuza ngo muri Amerika ngo nakubonye ugenda wime noneho ukabona urumva uwo mbwiye ngo wambonye ugenda nibyo binyica njyewe arabivuza urumva we yamaze kukubwira ko yakubonye ugenda nyine tu ugatangira guhamagara Felix wangira ati Fizzo wantije bitanu nkajya akabona ikore ugahita utura ibyo bitanu kandi wasohoka wasohoka ugasohoka yo kuvuga ngo bya bitanu bya Fizzo na tuyenda bikora hehe urakoze cyane kagushimire Fizzo aravuze ati icyo nabwira abantu ni uko bagira ubwenge mu byo bari gukora cyane ntibakururwe n'amarangamutima y'umunsi ku wundi aye ni ku Ngoma TV show nge ndi Emitwa Hirwa n'ubundi tusanzwe tubana mu kiganiro cyacu cya All Gospel Life Today nonge nagarutse kagushimire ntibwire nti mukomeze mukore like share na comment subscribe ntibisanzwe nimujya mumwumura kuri kamera mujya munamamagara ikoze mbarere nibajya baza bazajya bagutera yamo nuko mujya munansuza muri comment ndaza kugushyira akadiri bazajya basuhuza urakoze